Kurikira isomo ry'Ikinyarwanda, gusoma no kwandika igihekane nga. Ikaze bana bato, uyu munsi tugiye kwiga isomo ryiza, murikurikire mwishimye. Nitwa mwarimu Nsengimana Daniel. Uyu munsi tugiye kwiga igihekane gishyashya kigizwe n'ingombajwi ebyiri, arizo na na ga, bikaduha nga. Nizera ko mwamaze gusobanukirwa neza n'ingombajwi twize tukiri mu mwaka wa mbere. Muribuka ko zose twazize? Ni byiza cyane. Rero iyo wanditse na na ga byegeranye, uba wanditse igihekane cyitwa nga. Hano rero igihekane nga kigizwe n'ingombajwi ebyiri, arizo na na ga. Na na ga dusoma nga. Na na ga dusoma nga. Subiramo: na na ga dusoma nga. Wabibonye rero ko igihekane nga tucyandika dukoresheje na na ga. Nizera ko nawe uri gusubiramo. Mu mwanya rero ukurikira tugiye gufatanya gusoma nibura inshuro eshatu: nga, nga, nga. Ngaho nawe subiramo rero: nga, nga, nga. Biraduha umwanya mwiza wo gusoma imigemo. Ngaho rero itegure dusome imigemo. Uribuka inyajwi twize? Ni byiza cyane. I, u, o, a, e turazihuza n'igihekane nga, hanyuma dusome amajwi dufatanyije. Nizera ko witeguye. Ngaho reka dusome. Nga iriho i dusoma ngi. Nga iriho u dusoma ngu. Nga iriho o dusoma ngo. Nga iriho a dusoma nga. Nga iriho e dusoma nge. Mbese wabimenye? Mu kanya rero tubonye amajwi meza. Iyo migemo ni ngi, ngu, ngo, nga, nge. Ndasubiramo: ngi, ngu, ngo, nga, nge. Ngaho ngiye gusubiramo, nawe usome: ngi, ngu, ngo, nga, nge. Nyuma yo gusoma imigemo kandi mu buryo bwiza, tugiye gusoma amagambo abonekamo iyo migemo. Ingoma, ingunguru, ingofero, ingororano. Ndasubiramo: ingoma, ingunguru, ingofero, ingororano. Babyeyi, aho muri, reka dufatanye n'abana dusubiremo buhoro buhoro: ingoma, ingunguru, ingofero, ingororano, ingabire. Dushobora gushakira abana andi magambo atandukanye arimo igihekane nga. Urugero: ingoboka, ingamiya, ingufu, inganda, ingaruka. Babyeyi, twifashishije ibidukikije birashoboka ko twabonamo amagambo afasha abana bacu. Niwo mwanya wo kubegera kugira ngo tubafashe bashobore kuvumbura. Amagambo arimo ijwi twize uyu munsi. Nizera ko iri somo ryabamereye neza rwose, ryabaryoheye, ndabizi. Hanyuma rero, niba utarakanda handitse subscribe, hakande none kugira ngo utere inkunga iyi channel yacu. Njyewe nitwa mwarimu Nsengimana Daniel, ndabakunda, Imana ibahe umugisha mwese.